Mu buzima bwa hano mu isi umuragira urugendo agomba kugenda rushobora kuba rugufi cyangwa rurerure. Ubuzima bushobora kuba bwiza cyangwa bubi uko byagenda kose inzira ya muntu igomba kubera abandi inyigisho mu buryo bwose yirwaje guhumeka. Kujya mu ijuru ni urugendo rwo mu bugingo bisaba umunsi ku munsi kumenya aho umuntu avuye kugira ngo amenye yajya. Ibi byose iyo bifatanye bikora amateka aya n'amateka mugabo witwa Paulo. Mbahaye ikaze muri kino kiganiro. Sauli ni izina riri mu Giheburayo naho mu Kigereki ni Paulo. Impamvu izina Paulo ryo rikoreshwa cyane nuko mu gice kinini cy'Isezerano Rishya cyanditswe mu Kigereki. Ntabwo bizwi neza igihe cya nyacyo yavukiye, gusa bivugwa yuko yavutse mu mwaka wa kane mbere ya Kristo. Muri uwo mwaka wa kane nibwo Yesu Kristo nawe yavutse, bivuze yuko Paulo na Yesu bari mu kigero kimwe. Mu ivuka rya Paulo yavukiye ahirwa Italuso ku mugabane wa Aziya, ubu ni mu gihugu cya Turukiya. Izina rye bwite ni Sauli w'Italuso. Uyu ni umwe mu mijyi ikomeye cyane yabaga mu ntara ya Siriya na Damasiko na Antiokiya. Sauli cyangwa Paulo yavukiye mu muryango Yuda, umubwo kugari buzwe kugira ingeso mbi, urugomo n'akarengane. Uyu muyuda mu myaka y'igihugu yari yarize umurimo wo kuboha amahema. Uyu Paulo yahoze abarizwa mu ishyaka ry'abafarisayo, yarumwe mu bayobozi bakomeye ndetse anakurikiza by'ukuri imico y'abafarisayo. Kimwe cya kabiri cy'ubuzima bwa Paulo yakimaze atotsiza abakristo, ni nawe watanze itegeko ryo kubirwa Stefano bamwicisha amabuye bamuhoraga kuvuga Kristo. Paulo yakundaga gushinja abantu b'Imana ibinyoma mu rukiko i Yerusalemu. Nakwibaza ni uyu mugabo abaye watarigeze umugore wangaga abakristo runuka akagira urugomo by'aka kageni, gusa akaba ari umuntu wa kabiri nyuma ya Kristo wamenyekanye cyane mu mateka y'ubukristo. Ubundi byatangiye gute? Ryari umunsi umwe igihe kimwe ubwo Paulo yari ari kwerekeza i Damasiko, yagize iyerekwa ridasanzwe. Imana yaramwiyeretse mu ishurira mu ishusho y'umwana wayo Kristo. Ako kanya havuye umucyo mwinshi watumaga adashobora kureba imbere neza, waje kumutera guhuma amaso amara iminsi igera kuri itanu atabona. Uwo mucyo wari wiganjemo amajwi menshi yahindaga. Iryo hishurirwa Imana yamumenyesheje ko Yesu ari umwami n'umukiza wahanuwe n'abahanuzi. Ubusanzwe Paulo yahakanaga ko Yesu ari umwana w'Imana ndetse agatoteza n'ababyemeza bose. Iri yerekwa ridasanzwe ryamuteye guhinduka ako kanya, ahita atangira umurimo w'ivugabutumwa yarihereye muri Arabiya. Ahakaba ari mu burengerazuba bwa Damasiko, yahamaze imyaka igera kuri itatu, abona kujya i Yerusalemu gufatanya n'izindi ntumwa. Yatangiye uyu murimo w'ivugabutumwa afite imyaka 31. Mu buzima butari bworoshye na gatoya mu rugendo rw'ivugabutumwa yari inzira yuzuyemo amahwa n'urugendo rw'umuruho, yamazemo imyaka 33 n'itanu byamusabye gukandagira adashinyiriza. Nyuma yo kujya i Yerusalemu, Paulo akomeza umurimo w'ivugabutumwa iwabo i Siriya. Mu myaka 20 yakurikiyeho yatangije amatorero menshi atandukanye muri Aziya no ku mugabane w'i Burayi. Itorero rigitangira benshi mu bari abayoboke baryo bari Abayuda. Paulo yandikiye abanyamahanga inzandiko nyinshi zitandukanye ababwira ko badagomba guhangayika bitewe n'ibyo banyuramo, akabahumuriza avuga ko bagomba kwizera Yesu Kristo ko ari yo nzira yonyine itanga agakiza n'amahoro. Umuhamagaro wa Paulo wari wo kubwiriza abanyamahanga. Benshi ntabwo bahise bemera ko Paulo yahindutse by'ukuri, kuko bamubonaga bamure bera muri ya shusho ya kera. Bamwe muri bo batangira kumwita umunyamitwe, abatemera baramutoteza bamukora nk'ibyajya gakorera abemera Kristo kera atarahinduka, bigera naho yisanga mu gihome cy'Abaroma azira kuvuga no kwamamaza Kristo. Baramufunze amara imyaka 5 muri gereza, gusa Imana yaramwiyeretse ibana nawe. Paulo ageze i Roma muri iyo gereza yatumije abarwari b'Abayahudi benshi bari i Roma baza kumureba. Paulo yababwirije ibya Yesu n'ubwami bw'Imana, bamwe barabyemeye bahinduka abakristo ariko abandi banga kubyemera. Yarabwirije abasirikare batandukanye bari bashinzwe kumurinda. Mu gihe cy'imyaka 2 yari amaze afunzwe yabwirije abantu bose ku buryo nabo mu nzu ya Kayizari bumvise ubutumwa bwiza bw'ubwami, maze bamwe muri bo barahinduka baba abakristo. Mu gihe yari agifungiwe i Roma ategereje ko Kayizari w'Abaroma afata umwanzuro w'uko yagombaga kumugenza, aha muri iyi gereza Paulo yari afunganywe na Timoteyo, nawe yari yarafunzwe azira kubwiriza ibyerekeye ubwami, ariko we yaje kurekurwa asiga Paulo muri gereza. Muri gereza Paulo yahandikiye inzandiko nyinshi zitandukanye, azandikira amatorero agiye atandukanye. Nyuma y'igihe runaka Paulo yararekuwe. Amaze kurekurwa Yesu yabavandimwe n'abakristo ahantu henshi, ariko nyuma yaho yonje gufungirwa i Roma yandikira Timoteyo amusaba kuza vuba. Yanditse agira ati, nakomeje kuba uwizerwa ku Mana kandi izangororera. Impamvu na yindi yandikiye Timoteyo ayo magambo nuko kuri ishuro yari kwicwa. Nyuma y'imyaka mikeya Paulo yarishwe, yicwa aciwe igihanga. Mu mwaka 68 nyuma ya Yesu ku ngoma y'umwami Nero wategekaga i Roma, uyu wari umunsi w'icuraburindi kuri Yerusalemu yose icura umuborogo kubwo gusenywa n'Abaroma. Mu buzima bwa Paulo bwaranzwe no kwicisha bugufiya no guhanga amaso ku Mana. Inaha dusubikiye, mwakoze kubana natwe mu kiganiro cy'uyu munsi. Ngende ya Kizimana Emmy, Shalom.